Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi uhorane. Aha magambo yo mwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yesu yari mu nzu, nyina n'abavandimwe be baraza bahagarara hanze bamutumaho ngo aze babonane. Abantu benshi bakaba bicaye bamukikije, baramubwira bati, dore nyoko n'abavandimwe bawe bari hanze baragushaka. Arabasubiza ati, mama ninde n'abavandimwe banjye ni bande? Nuko azengurutse amaso mu bari bicaye bamukikije, aravuga ati, dore mama, dore abavandimwe banjye. Umuntu wese ukora icyo Imana ishaka niwe muvandimwe wanjye, niwe mushiki wanjye, kandi niwe mama. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristu. Dore ndaje kuko ari njye uvugwa mu muzingo w'igitabo ngo nkore ugushaka kwawe dawe. Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Muri iki cyumweru turimo kuzirikana ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riduha ubuzima bw'Imana. Ijambo ry'Imana ryuzuza muri twe umugambi w'Imana. Ijambo ry'Imana ridukiza, rikaduhuza n'umukiro w'Imana. Rya jambo rifite ububasha, rya jambo rihindura, nk'uko tuzumva ejo, rihindura Sawuli akaba Pawulo. Nk'uko twumvise ku cyumweru, Yesu avuga ijambo, ijambo rigatuma abo yabwiraga bamukurikira, bakareka ibyo bari barimo maze bakamukurikira. Turazirikana rero iryo jambo rishingiyeho ubuzima bwacu, iryo jambo Imana yaduhaye kugira ngo ritubere isezerano ryacu n'Imana, rishyigikire umubano n'umushyikirano wacu n'Imana. Iryo jambo rero nk'uko tubizi kandi tubisobanurirwa, iryo jambo ryanujujwe mu buryo bwuzuye nyine muri Yesu Kristo, wagize ati, ngaha ndaje kugira ngo nkore ugushaka kwawe. Yesu Kristo yaje kuzuza bya bindi byari byaravuzwe mu mategeko n'abahanuzi, bya bindi byose byari byaravuzwe mu byanditswe bitagatifu mu ijambo ry'Imana. Niwe umusozo w'ibyavuzwe, niwe indunduro y'ibyahanuwe, niwe byose byujujurijwemo maze asoza ku buryo budasubirwaho wa mukiro n'umugambi Imana yari ifitiye abantu. Nibyo umwanditsi w'igitabo cy'Abaheburayi yari arimo kudusobanurira, atubwira iby'ibitambo byo mu isezerano rya kera, atubwira agaciro k'igitambo cya Kristo kimwe yatuye rimwe rizima, abantu bose bakagira ubuzima, abantu bose bakakira umukiro w'Imana. Kristo rero yatumenyesheje ko ijambo Imana yaduhaye atari ijambo ryo kumva gusa, kuri gushirira mu biganiro, ngo ijambo twishimire kuryumva nk'uko mutagatifu Yakobo abivuga, ariko nyine ribe rya jambo ry'amasigara cyicaro. Yaje kutumenyesha ijambo ry'umuntu, ijambo ry'Imana rizima ryigira umuntu, hanyuma ibyari mu magambo bigahinduka bikagaragarira mu buzima nyine bwa buri wese. Ngira ngo ni nabyo Yesu yarimo guciramo amarenga abo bari bari kumwe, ubwo bamubwiraga bati, mubyeyi wawe n'abavandimwe bari hanze baragutegereje. Akabararanganya amaso bari barimo kumwumva, akababwira ati, dore mama, dore abavandimwe banjye. Ijambo ry'Imana riraduhindura, rikatugira abavandimwe ba Yesu, rikatugira nk'ababyeyi ba Yesu, rikatugira abana b'Imana,
rikaduha ubuzima bw'Imana muri twe rikatugira abandi bandi ntago bishoboke ko abamwumvise hari icyo gihe batabi byumvise neza ariko uyu munsi turakeneye kubyumva ko ijambo ry'Imana twakira tudakwiriye kuryakira ngo tugume turi babandi ahubwo dukwiriye kuryakira rikaduhindurira ubuzima rikaturemamo umuntu mushya wa muntu koko usa na Kristo wa muntu witeguye kurangiza kurishyira mu bikorwa agasohoza muri we umugambi w'Imana wo kumukiza bavandimwe rero nibyo dusaba kuri uyu munsi tukabisaba twisunze abatagatifu baduhaye urugero rwiza rwo kutumva ijambo gusa ahubwo bakanarigaragaza mu buzima bwabo umutagatifu Francisco wa Sales duhimbaza uyu munsi yabaye nkuko nguko kuko yumvise urukundo rw'Imana rukamuhagurutsa nawe akiyemeza kurugeza ku bandi atarubagezaho gusa abigisha nubwo yabaye umwihariko mu kwigisha yigisha abantu bakakunda inyigisho ze nawe akakunda kubikora agakunda kwigisha bavuga ko yagendaga agera ahantu hose nahabereye umwepiskopi agasura amaparuwasi yose agenda azenguruka nubwo byari biruhije ndetse icyo gihe abepiskopi b'icyo gihe bakaba batarabikoraga ariko we yabaye uwo muntu nyine wumvise urukundo rw'Imana hanyuma rukamuhagurutsa rugatuma yifuza no kurugeza ku bandi bavuga yuko yageze igihe akumva atarimo kugera ku bantu uko yabyifuzaga akiyemeza kuzajya yandika hanyuma udupapuro yanditse w'inyigisho ze akagenda akadushyira ahantu hahuriraga abantu cyangwa se wanabyuka mu gitondo ugasanga yagacishije munsi y'urugi Kristo Yesu akuzwe nguru urukundo rw'Imana ruduhindura ngiryo rya jambo ry'Imana riducengera rikaduhindura natwe aho turi tugahinduka koko abahamya b'ijambo ry'Imana tugahinduka abashyira mu bikorwa iryo jambo ry'Imana rikatubera ubuzima kugira ngo ribere n'abandi ubuzima twisunze rero uyu mutagatifu tumusabe kudukomezamo urukundo rw'Imana maze ijambo twakiriye riduhindukiremo umukiro ritubyarire ibikorwa byiza bidufitiye akamaro kandi bifitiye n'abandi akamaro nyagasani Yesu abane namwe